Okay, ngiye kwisiga makeup umve kuri iyi look, ngiye kuri iyi look. Umva nari ndwaye ibiheri nshuti zanjye. Mwebwe nyine twahuriye hano kuri TNB. Umva nari ndwaye ibiheri byinshi ku buryo petit frère wo mu rugo yarakana gato cyane. Akayavuga ati ese ko hajya ngo ni karabasasu bagombye ku ruhu rwanjye. Nari naratrainze ibintu byose hafi ya byose. Ibumba ryawumva ry'icyatsi, kwisiga amakara, koga ibintu by'ibikakarubamba, ibintu by'amasitro, nyine naragerageje za vitamine C, ibintu byose kabisa nari narabitrainze ku bantu munzi, murabizi ukuntu icyo gihe nari mfite uruhu ewana rudashimishije kabisa. Hanyuma ikindi mfite ni primer, umupfundikizo wawo waratakaye, nayo ino primer nayo imara igihe kinini cyane. Kandi ndumva narayiguze 5,000. Sibyo? Iyi ngiyi niyo kubanza ku ruhu rwawe, nimba ufite uruhu ruri sensitive, ku buryo nuramuka ushyizeho foundation cyangwa izindi makeup bitaza kuza kukugiraho ingaruka cyangwa bitagutera utuntu tw'utu allergy nyine. Okay, icyo nari ngiye kuvuga nuko twese ntabwo tugira impuzi imwe, niyo mpamvu ikintu nuzajya ubona cyakoreye uwundi muntu ntuzajya uhita wihutira kuvuga ngo reka nanjye njye kukigura cyangwa se ngo reka nikoreshe ku ruhu rwanjye, kuko birashoboka yuko mutarwaye ibiheri bimwe cyangwa se kuba mudafite skin types zimwe, ibyo ngibyo bikaba byatuma wowe bitagukorera kandi mu by'ukuri we byaramukoreye. Ni nk'uko wenda umuntu yaba yarigeze nko kurwara angine, sibyo, hanyuma yajya kwa muganga bakamuhereza amoxy, noneho wowe umunsi umwe warwara nk'umutwe ukavuga uti ndabizi ko kuko byose ni ukurwara, ukavuga uti ndabizi neza ko runaka yigeze kurwara ariko amoxy zikamukiza, ukavuga ngo reka nawe unywe amoxy kandi mu by'ukuri ushaka uba ukeneye paracetamol. Urumva rero ko ari ibintu bitandukanye. Ni products zo muri Korea kandi barabizi ko n'abanyakorea bagira impu nziza, simubizi. Hanyuma nyuma ya moisturizer hakazaho sunscreen. Mu by'ukuri sunscreen What's up YouTube? Hello TNB Fame, meze muta mwini hajya atandukanye, nizere ko umeze neza cyane kandi nabyo mbifuriza. Aka kanya rero nkuko wabibonye kuri title ngiye kubereka ukuntu nisiga makeup. Mu by'ukuri mfite ibikoresho bikeya, ni ibikoresho bikeya cyane ku buryo nimba nawe uri mu rugo ewana nta excuse nimwe ufite yo kuvuga ngo wavuye mu rugo utisize makeup ngo kubera yuko ngo nta bikoresho ufite ngo kiniki. Ngiye kubereka ibikoresho ngiye gukoresha hanyuma tugakora aka makeup kacu kandi kakagenda fresh, kakagenda neza. Nimba ari ubwa mbere ugeze hano ikaze, njye ndi Wambayisa Aimee Raissa, hano ni kuri Today na Wambayisa dukora amavideo menshi agiye atandukanye, so twizere yuko rero uri buze kuza kugumana natwe kandi nabyo tugusaba ewana turakwishimiye cyane kabisa, turakwakiriye mu muryango wacu mugari wa TNB Fame. Hanyuma rero nimbugarutse ni kuri Imana iguha umugisha mwinshi cyane kandi hopefully ko muri no video hari ikintu runaka uri buze kungukiramo, sibyo? Kandi nawe ngo uhaye ikaze muri njye kuvuga ngo muri TNB Talk yacu uyu munsi kuko maze iminsi nkora ama TNB Talk, hanyuma ngo uhaye ikaze rero muri video yacu y'uyu munsi. Ubungubu mvuye koga, ikintu cyonyine nisize mu maso ni amavuta. Amavuta nisize ni aya ngaya. Ni aya mavuta nisize. Nyamaranye igihe gitoya kuko ni nk'aho acyuzuye murabibona. Aya ngaya rero nagiye muri farumasi barambwira ngo ni meza, agura 4,500. Onga yitwa Onga. So muri kuyabona. Aya ngaya rero nyamaranye igihe gitoya cyane. Mu busanzwe njye amavuta nisiga ni amavuta ewanagiye kuyabereka, hanyuma story yayo ukuntu byagenze kugira ngo ayo mavuta nyajyeho. Ku bantu munzi murabizi neza ko hari igihe nigeze kugira, umva nari ndwaye ibiheri nshuti zanjye. Mwebwe nyine twahuriye hano kuri TNB, umva nari ndwaye ibiheri byinshi ku buryo petit frère wo mu rugo yarakana gato cyane. Akayavuga ati ese ko hajya ngo ni karabasasu bagombye ku ruhu rwawe, nyine ibiheri byinshi cyane. So rero nari naratrainze ibintu byose hafi ya byose, ibumba ryawumva ry'icyatsi, kwisiga amakara, koga
y'ibintu by'ibikakarubamba, ibintu by'amasitro nyine naragerageje za vitamine C, ibintu byose kabisa nari narabitrainze ku bantu munzi, murabizi ku kigera mfite uruhu ewana rudashimishije kabisa, rwari ruteye agahinda ariko nakubwira. Ariko nyuma nza kujya kwivuza ku mudermatologe hariya ihuye CHUB, kuko nyine nigaga hariya ihuye muri UR, noneho ampa agati kitwa differine, ntabwo nkubwiye ngo ujye kukagura kuko gashaka kuba karamvuye, ariko tukaba tudafite skin types zimwe cyangwa se tutarwaye ibiheri mu by'ukuri, tutari turwaye cyangwa ukaba utarwaye ibiheri bimeze nk'ibyo nari ndwaye, sibyo? Kuko ubu ngubu nyine navuga yuko so far so good, nubwo nyine agahu kanjye kera kari keza cyane, gusa ndashimira Imana ni ukuri yuko yankijije ibyo biheri byose byanganaga gutyo. So rero uwo mudermatologe nahasanze ni umumama ni ukuri w'umurundi, naragiye ahita ambwira ati atufite ikibazo cy'uruhu ndabibona. Hanyuma rero ahita anyandikira ku gati kitwa differine njya kukagura, hanyuma ambwira yuko ngomba koga tembo, hanyuma nkanisiga aya mavuta kanze nyabereke ano mavuta ya Zoe, sibyo? Ina ni Zoe milk nyine ni for dry skin. Ano mavuta ni yambwiye nakwisiga ngo nzajye nisiga mu maso ntashyizemo glycerine, ahandi ho ninshake nzajye nisiga ayo nshaka nyine cyangwa se ayo nari nsanzwe nisiga. So nuko nguko rero Zoe yaje kuza mu buzima bwanjye, kandi mu by'ukuri imbere ye neza nta kibazo na kimwe dufitanye. Rero nkunda kwisiga ino Zoe hamwe na vaseline, ubundi reka mbereka amavuta agira ino Zoe yo, murabyumva neza kuko ntabwo yabura dufitanye amateka meza, sibyo? Tuyishyize ahangaha. Ayandi mavuta mu by'ukuri ntajya mfa kubura ni amavaseline, sibyo? Iyo ngiye kugura vaseline nzigura zose, gusa iyi ngiyi nikunda gushira mbere. Ahangaha namenyemo olive oil, ino nyine yo yarashize, iyo nsigaranye ni iyi ngiyi for men, ariko nayo yenda gushira. Ubwo ngubwo nkeneye kongera kujya kugura amavaseline, aya ngaya niyo nisiga mu by'ukuri, n'ayo mavuta nisiga aya ngaya ntago aba afunguye. Iyo nshaka kwisiga ku mubiri usanzwe nyine Zoe mfata na glycerine nkashyiraho Zoe gutya, nkashyiraho na glycerine nkisiga nyine, ni ibintu biraho ngaho biri simple ntabirenze. Hanyuma rero sasa ku bantu mushaka kwita ku mpuzanyo by'umwihariko, kuko nanjye ndashaka gufata routine, skin care routine ya nyayo iri serie, murabizi neza ko impu zacu tuba tugomba kuzitaho kandi by'umwihariko, nk'uko ugomba kurya indyo yuzuye, nk'uko ugomba kuryama amasaha ahagije kugira ngo umubiri wawe umere neza, ni nako skin zacu tugomba kuzitaho, cyane cyane izo mu maso kuko nizo zidupresenta mu maso, mu by'ukuri niho hantu hagupresenta, niyo mpamvu ugomba kuyitaho cyane. Rero muri urwo rugendo nshaka gutangira hari products naguze, ariko ntabwo nababeshya ko natangiye kuzikoresha pe, ndacyari kuri kazoe kanjye nakangaka, ntabwo natangiye kuzikoresha uretse sunscreen. So rero reka mbereke izo products nanababwire ahantu ushobora kuba mwazikura, cyangwa se umuntu ushaka kubafasha kugira ngo ubone izijyanye n'uruhu rwanyu, kuko ntabwo twese tuba dufite impu zimwe, sibyo? Akangaka reka mbanze nkavuge kugira ngo sorry gato yareka batajye gufungura. Okay, icyo nagiye kuvuga nuko twese ntabwo tugira impu zimwe, niyo mpamvu ikintu nuzajya ubona cyakoreye uwundi muntu ntuzajya uhita wihutira kuvuga ngo reka nanjye njye kukigura cyangwa se ngo reka nikoreshe ku ruhu rwanjye, kuko birashoboka yuko mutarwaye ibiheri bimwe cyangwa se kuba mudafite skin types zimwe, ibyo ngibyo bikaba byatuma wowe bitagukorera kandi mu by'ukuri we byaramukoreye. Ni nk'uko wenda umuntu yaba yarigeze nko kurwara angine, sibyo? Hanyuma yajya kwa muganga bakamuhereza amoxi, noneho wowe umunsi umwe warwara nk'umutwe ukavuga uti ndabizi ko, kuko byose ni ukurwara, ukavuga uti ndabizi neza ko runaka yigeze kurwara
ariko amoxi zikamukiza ukavuga ngo rika nawe umwe amoxi kandi mu byukuri ushaka ubukeneye paracetamol urumva rero ko ari ibintu bitandukanye niyo mpamvu rero no kuruhu ugomba gukoresha ibintu bijyanye na type y'uruhu rwawe kandi bijyanye n'indwara uruhu rwawe rufite sibyo so rero uze kuza gukontakta SKiNPRODUCTS ni kuri Instagram umva barahita bagusubiza ushaka kumwereka ifoto y'ukuntu uruhu rwawe rumeze cyangwa se kumubwira ikibazo uruhu rwawe rufite hanyuma akakurekomanda ibintu ushaka wakoresha cyangwa se products wakoresha kandi zagufasha sibyo rero izi products ngiye kubereka impamvu ngiye kuzibereka nuko nz'abantu benshi cyane tuziranye zagiye zihindurira uruhu rwabo rukava ahantu habi cyane habi kabisa kandi rukajya ahantu heza ku buryo ubona kaga skin ukavuga se aka naga skin ko mu bebe bimeze gute ni products eshanu ngiye kubereka hanyuma babwiye n'ikintu zimara okay zose ndazifite hano ariko nkuko nababwiye uretse sunscreen irimo nyine natangiye gukoresha ariko izindi ntago ne natangira kuzikoresha n'intajya kuzikoresha nzaza kubabwira experience cyangwa se ukuntu byangendekeye hari cleanser ingi ni nk'isabune niyo uheraho uyikoresha uri gukaraba mu maso ino ni ya mbere hakaba toner ingi nayo ni product ya kabiri uko nguko ndi kubivuga niko ubikurikiranya sibyo ingi ivanaho icyitwa umwanda cyose kiba gisigaye ku ruhu rwawe kushe zose ziri ku ruhu rwawe zidakenewe zikavaho mbese ni nko kugira uruhu rushyashya irufasha mu byukuri nko kwiyuburura niko nabivuga hari cleanser hari toner hanyuma hagakurikiraho ino serum iyi ngiyo ikuraho dark spots cyangwa se kwa kundi usanga ku ruhu hagiye hariho utuntu tw'umukara iyi ngiyi kabisa nicyo yagenewe hanyuma ikanategura uruhu rwawe kwakira moisturizer iyi ngiyi ni ya gatatu hagakurikiraho moisturizer iyi ngiyi ituma uruhu rutoha rukaba fresh nimba ufite uruhu rumeze nk'urwumagaye cyangwa se ubona rumeze nk'aho rukanyaraye moisturizer ewan itikemura ibyo bibazo byose hanyuma gukoresha zino products biba byiza iyo ugiye usiga mu mwanya kugira ngo imwe ibanze ipenetratinge cyangwa se ibashe kwinjira mu ruhu rwawe ubone gukoresha iyindi kuko ushaka kuzifata zose ukazikoreshereza icyarimwe ushyiraho imwe ushyiraho iyindi nta mwanya n'umwe urimo urasigamo ugasanga nta results nziza ubonye kandi mu by'ukuri ugiye utegereza nk'iminota itanu ukareka oxygene cyangwa se umwuka ukabanza ukinjiza iyo product umaze gusiga ku ruhu rwawe mu ruhu ubundi ukabona gusigaho iyindi nibyo bitanga results cyangwa se ibisubizo byiza kandi mu by'ukuri bishimishije hanyuma nyuma ya moisturizer hakazaho sunscreen mu by'ukuri sunscreen twese tuba tuzikeneye tuba dukeneye gukoresha sunscreen niyo mpamvu ngiye ubona nahise nyitangira zina ni products zo muri Korea kandi muri isuku n'abanyakorea bagira impo nziza simubizi baba bakoze ama skincare routines kandi murabibona yuko bipeye ngo hanyuma rero sunscreen ni nziza twese tuba tuyikeneye kuyisiga buri munsi mu gitondo kuko nta kuntu na kumwe umunsi wose ushaka kurangira izuba nyine hari ama UV niyo waba wiriwe mu nzu mo imbere byanze bikunze ntabwo urumuri rw'izuba uzabura guhurira narwo sibyo rero nko ku bantu bakunda kujya gukorera nko ku materne cyangwa se ushaka ugiye nko muri hiking cyangwa ugiye nko kuri pool ahantu hariho hose ushaka guhurira n'izuba ukeneye ka sunscreen kugira ngo ubashe guprotectinga uruhu rwawe rukomeze kumera neza ikindi hari abantu bakoresha sunscreen mu masaha ya nijoro mu by'ukuri ntabwo aba ari ngombwa nubwo hari abaprefera kuyikoresha ariko buriya muri sunscreen habamo ama products umubiri utaba ukeneye mu masaha ya nijoro niyo mpamvu rero nimba ujya ukoresha sunscreen nijoro byaba byiza ubiretse ukagakipinga ukazajya ugakoresha mu masaha ya mu gitondo izi ngizi rero nizo products nababwiraga mushobora gukontaktinga ino Instagram page barasubiza niyo waba uri mu ntara byanze bikunze bizakorohera cyane kugira ngo ubone products zawe ukeneye wite ku ruhu rwawe ewana byiza cyane sibyo so ibi ngibi reka tubikoreho kuko ntago ari byo tugiye gukoresha muri aka kanya sibyo
Ubyukuri impamvu nyamukuru y'ino video no kubereka makeup zanje ziri simple. Anga mafite agakapu katarika ni mpe. Nagakapu gatoya na aka gift bampaye kuri graduation yanje. Ni petite sœur wakampaye ubwo ngubwo ba mama wacu baravukana ariko ndamuto. Urumva ko ni petite sœur. So rero nararebye ngo nta kindi kintu byukuri nazanye nshyiramo uretse makeup kandi ni kuri kambishyira makeup zanjye neza. So aba makeup rero mfite nawe makeup ntagara y'aba pro ndashaka kuzagura makeup nyinshi nyine kuko hari igihe inshuti zanjye nyine zirabizi hari igihe zijya zinkenera zikanyitabaza ngo nizifashe nyine kwisiga makeup menya niyo ari talent mfite yo gusiga abantu makeup kuko ndasiga abantu makeup bigatanning out bikaza bimeze neza cyane rero abantu benshi bakunda kunyifashisha wenda bagiye nko mu birori runaka inshuti zanjye nyine nkunda kuzisiga makeup kandi bikagenda neza. So rero niyo mpamvu nkeneye kugura makeup nyinshi cyane kugira ngo njye mbakorera none ibintu byiza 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 birenze cyane. Gusa kuba ntari nagura izo makeup nyinshi cyane nabwo byari kumbuza kuza kubereka ibyo nkoresha kugira ngo utazabigira excuse. Nimba ushaka kuzajya wisiga makeup ukavuga uti ehe nese ko nabonye bambaye sakoresha ibintu byinshi cyane nta kwa affording cyangwa se ntafite ubwo ngubwo ugahita ubireka cyangwa bikaguca intege. Ngiye kukwereka udukoresho dukeya cyane ubu ngubu mfite harimo n'ibyo mfite byashize kandi iyo nshaka kujya ahantu nisize makeup iyo ngiyo ntabwo iba imbogamizi kuko rwose nisiga makeup uko mbishaka kandi nkagenda nishimye. So aka ngaka kuko ariko kari mu ntoki zanjye ni aka nutu eyeshadows sibyo turi aho ngaho turi simple mana yanjye kubera ko ntumaranye igihe ntabwo nibuka amafaranga natuguze ariko ntabwo tuno tu eyeshadows tugeze mu 2000 nshobora kuba naraziguze nk'ibihumbi nka 400 ngahe gutyo nyine ni uko nguko kandi zimara igihe kinini cyane hanyuma ikindi ukareba yuko zitagiye kuba expired kuko hari igihe utu tuntu twa makeup nyine tuba twenda kuba expired njye iyi ngiyi yanjye izaba expired muri 2026 eyeshadows sibyo si gatoya sikoroheje. Hanyuma ikindi mfite ni primer umupfundikizo wawo waratakaye nayo ino primer nayo imara igihe kinini cyane kandi ndumva narayiguze 5,000 sibyo iyi ngiyi niyo kubanza ku ruhu rwawe nimba ufite uruhu ruri sensitive ku buryo nuramuka ushyizeho foundation cyangwa izindi makeup bitaza kuza kukugiraho ingaruka cyangwa bitagutera utuntu tw'utu allergy nyine ni base ubanza sibyo ubwo urumva ko nayo urakeneye. Ikindi hano mfite poudre ni mowapu urumva hari igihe njya mu rugo nkiba mama kuri exophene ariko ino poudre y'umweru iramfasha cyane mu guhighlightinga. So iyi ngiyi rero nayo nyimaranye igihe kinini cyane iyi ngiyi izaba expired muri 2028 ok nayiguze iyi ngiyi nayiguze tebemire nayiguze tebemire urumva hari igihe uba waguriye ibintu byose icyarimwe bakubarira ntiwibuke kureba price nyine ya buri kimwe ariko nyine nayo ntabwo ihenda. Ok ikindi turi buze kuza gukenera ni concealer. Hano mfite concealer ebyiri kuko nayo babwiye hari igihe biba ngombwa ko nsiga abandi bantu makeup. So far ibyo maze kugura bitajyanye na skin tone yanjye ni agakonsira k'abantu b'ibikara ariko mfite na foundation y'abantu b'ibikara kuko ntazi ahantu iri ariko iyi ngiyi nanayikoresha iyo nshaka gukontoringa sibyo. Iyi ngiyi ni concealer imwe n'indi concealer ijyanye n'uruhu rwanjye ubwo ndi kubereka ibintu ngiye gukoresha. Hanyuma akandi kantu ni kano ubu ushaka kugakoresha uri kulayininga hano ku jisho cyangwa se urimo urasokoza lashes mba nshuti zanjye lashes nta excuse nimwe ufite kuko njyewe lashes zanjye nazipfuraguye nta n'izikiriho ubungubu urebye neza ukitegereza wabona ndi eyelashes ariko nyine aka ngaka nako kaba ari sawa cyane kandi ntabwo gahenda muri kubona ntafite utuntu turi aho ngaho turi simple aka ngaka kagura demi sense sibyo kandi nako kamara iminsi.
ikindi ino ni brush ino ni brush nkoresha nyine most of the times hano ku ngoyi so ubwo nayo ngiye hano brush nyine yariyo yose ubwo nyinge shaka kuba ari na reminder yuko amezi atatu ashaka kuba agiye gushira ari gukoresha uburoso ubwo rero ugatubuhindura ukabugira ubw'ingoyi ugafata uburoso bushyashya kugira ngo n'ubuzima bwawe bwo mu kanwa ukomeze kubwitaho twagiye arahise ko numva ndi kuvuga ibigambo byinshi cyane okay aha rero mfite foundation ako nago nasanze itajyana n'uruhu rwanjye cyane hari ukuntu nyine mbikora nkavanga na gakonsira iyo nari mfite yashizemo sha narakonoje nakizemo n'amazi yari yingi ikarisa twarajyanaga ako nyine iyo ngiye kugura foundation ntago nibona so ubwo nyundi nkeneye kuzafata umwanya nkajya kugura makeup biri serene hanyuma utundi tuntu mfitemo hano na gasponge hamwe na eponge isanzwe hamwe ya fondota yanjye yamenetse ari nayo yanduje ino kuduha muri kubona hano fondota isanzwe akandi mfite na kanive ya kano nagara ka makeup nuko karitemo hano iyo fondota mbabwira yamenetse dore ni iyi ngiyi sha ni iyi ngiyi igura ishaka kubigura ibihumbi bibiri gusa so ubwo ngibi ibintu tujya gukoresha makeup zacu aga sponge na eponge ibi ngibi nabyo tuba tubikeneye akamiriwayo nyine tu nuko nguko ibintu babyifashe hari ama brushes nagerageje kugura aya ngaya nayaguze ari set yose ariko nyine arapfuka ntago njya nyakoresha ubwo nijya kugura makeup nzagura n'ama brushes nyine meza ya nyayo y'abantu b'aba pro baramangitse aka kantu rero mubona nkunda gushyiramo utuntu twinshi tugiye dutandukanye hano nshyiramo utuntu nkunda kubura utuntu nkunda kubura hari hano harimo rime hari nk'ukuntu urwara rwawe uba uri nko gusasa cyangwa se ukumva rurimo ruragenda rufata mu bintu byose rero aka karime kabisa karamfasha iyo nagakuyemo hano akenshi ndakabura ahangaha harimo urudodo n'urushinge murabizi ukuntu nabyo sometimes nyine bikunda kubura keka nimba ari kuri njye njyenyine so ubwo rero nabyo mba nabishyize muri kano ka boxi nizi ni za brushes zanjye nyine zamfiriye ubusa n'utuntu tw'uturambere umenya nakoresha ya n'utuntu nyine two gusokoresha ingoyi cyangwa se amalashes karaguye ya ni ibingibi nyine n'amatiro nyine nyabikamo hano nkangaha harimo agati k'ikaramu n'ikaramu y'umukara sinzi ukuntu twabigenje njye na peti fere birangira kajemo hano kuko kano gatare kiro nari narakabuze dore nari narakabuze rero ahantu tiro y'umukara yari igeze najyaga njya kuyisiga ku mubiri kanjye imana ingiriye neza inyeretse agatare kiro kanjye so ni ibingibi nyine muri kubona hano aka ngaka ni agakopo kavuyemo tishikoto mpita nkagira aka ngaka dubukana mu by'ukuri naka hari n'igihe tishikoto zikenera iyo ndi gukora tiro kuko hari aka burashi kamwe inshuti zanjye nagiraga none narakabuze sinzi ahantu kagiye kandi niko kankoreraga umuti ibintu byose hanyuma rero reka dutangire makeup yacu mvuye koga nanze kuza nambaye esime navuze ngo reka nshyireho agasengre ubwo rero ikintu cya mbere tugiye guheraho ni primer ino primer niyo nababwiye ariko hari akandi kantu ka ino ni setting spray cyangwa se ni ya spray nyine wisiga umaze gukora makeup kugira ngo zize kugumaho igihe kinini zidapfuye nyine ino setting spray nayo ntago ihenda nabiguriye rimwe nyine byose ariko byanze bikunze ntago igeza mu bihumbi icumi kandi imara igihe kinini cyane pe again uzajye wibuka kureba date nyine izaberaho expired kugira ngo utazayiruhana ikazakuberaho expired dore ngibi ibikoresho tugiye gukoresha hanyuma rero twagiye twatangiye ako primer ubaye utanayifite nta kintu na kimwe byabitwaye nimba uruhu rwawe nyine rutajya rwiyenza tu gusa nyine wakagura kuko
nyuma yo kwisiga primer giye gukoresha kaga concealer kanje nkashyira ahantu ho kuza go highlighting. Ifite umwanya reka primer yawe ikabanza ikinjira mu ruhu. Hanyuma kamfate na ya foundation. Ako, usiko hali hindi foundation mfite. Hali hindi foundation mfite tari hindi. Kanze nisa. Yingi. Ena iwa jio. Okay. So, chizeo guti chavi sanske. Yingi yo ijana nuru kwa jenu haribi. Hanyuma jio kore shakano gas sponge. Okay. Mbere yuko blendinga ino foundation yose ikambanze nkore ahangaha nkora gatiro nari maze iminsi ntakora tiro ariko ikanye kore kuruna munsi ngo mbereke kuntu iyo nakoze tiro nyine biba bimeze. Okay. Je ukoresha iyingi ya shokola hamwe n'iyingi y'umukara ino y'umukara yari yarabavaye. Great. Okay, good job, your word. So, okay, can you take a brush? So, closing your eyes. Okay, you go in here, come at me. It's fine. I'm going to go in here. Oya nakukandika ukoresha kano utazavuga ngo nakoresheje brush udafite ya indi yawe maze amezi atatu ukoresha udahindura bari uzafata ukoresha sibyo hanyuma tukasigatira yacu njyewe nshushanya ukuntu ingoyi zanjye zimeze kandi nagukunda gatiro nyine kananutse cyane. Iyo uri gusigatiro kugira ngo ibe nziza njyewe ukuntu nabibonye buri muntu wese nyine abafite experience ye cyangwa se inama yakugira bitewe n'uko aba yarabonye ibintu nabonye nyine atari byiza gufata ugashushanyamo nyine cyane ikiza no gufeelinga ahantu ubona hatarimo haragaragara cyane sibyo noneho hano hanyuma hakagenda hamera nkahaba nkaha w'umukara gutya nyine bikava hano bimeze nkaho biri light bikagenda hano bimera nkaho biri dark. Hanyuma mwongera nkafata bwa buroso bwanjye nkasokoza ahangaha rero niho tuba dukeneye noneho concealer yacu kuyikoresha ahandi hano ku ngoyi kugira ngo ibintu byose biringanire bimere neza. Gufata ya concealer yanjye mba ariyo nkoresha hasi hejuru ndaza gukoresha foundation niyisize bityo ukagenda ukurikira umurongo wawe kugira ngo nyine ubone agatiro kawe kari ku murongo singaho nyinshi kugira ngo nze kuza no kubona ukuntu nshyiraho ama eyeshadows nyine bimeze neza sibyo njye mpita nkoresha n'intoki. Impamvu nshyize ino konsira hano hejuru ni ukugira ngo niza kuza gushyiraho eyeshadows zize kuza gufataho neza A1 biba ari pata na rouge sibyo. Aha rero maze gukora ino concealer yo hasi y'ijisho hamwe na hano hejuru y'ijisho
noneho reka ngiye kublendinga ino foundation yawe. Ublendinga nyine ewana neza witonze ukabihereza umwanya wawe. Kandi iyo urimo urisiga makeup ugomba kwibukana hano mu ijosi kugira ngo bibe bisa nyine no mu maso bijyane. Rero aka gakonsira cyangwa se kano kantu kaba kari light ugashyira ahantu ushaka guhighlightinga hose. So hano rero munsi y'ijisho ni byiza kuhahighlightinga kuko bituma face yawe imera nk'aho uyi lifting nyine imeze gutya. Niyo mpamvu akenshi nyine uzabona abantu benshi bakunda gushyira utuntu turi light hano munsi y'ijisho kuzamura. Ntabwo narangiza kublendinga neza ibintu byose ariko reka mfate aga foundation gakeya hanyuma gakoreshe ahangaha hejuru ku ngoyi kugira ngo zigire umurongo mwiza nifuza. Kibaye yanjye ibaye akintu twaye hanyuma ngiye gusiga eyeshadows. Iyo umuntu ari gukora video shot ibintu asanzwe akora nko minota nk'icumi cyangwa se minota itanu bwa birebire sinzi ukuntu bigenda kugira ngo nimba umuntu ari gukora video nyine ibintu bitinde pe kuko njye ntabwo nsanzwe nisiga makeup ikiyo kingana gutya cyose. So ngiye kubanza noneho nsige kano kabara k'umutuku nkunda kubanzaho ibara runaka akenshi arigiye mbanza hiri cyangwa se nkabanza hino red hanyuma hasi nkashyiraho akandi kameze nk'akari light cyangwa se nk'akerurutse, sibyo? Ubwo rero ngiye kubanzaho akangaka kanjye k'umutuku. Actually intoki zanjye nizo zikora akazi kenshi kurusha ama brushes kubera ko aka kanya nta nayo mfite. Nizere ko ariko ko muri kubibona. Aha ngaha maze gusigaho kano k'umutuku, aha ngaha sindagasigaho. Ok, ni gutya bimeze, hanyuma ngiye no gusiga hano hasi akari light. Aka ngaka ndagakoresha cyane niyo mpamvu mubona kameze nk'akenda gushiramo. Aka ngaka rero ndagasiga hano gutya meze nko muri gukora nk'umurongo. Iyo ushaka amabara menshi ku jisho ryawe aha ngaha utangira ushyiraho iryerurutse ukagenda ujya ku yari dark. Iyo ariko akenshi nkunda gukoresha ibi ngibi nibyo nkunda gukoresha. So ni gutya bimeze ijisho ryanjye. Ikintu kiburaho ni arangi kubera gukora mvuga no kuri ku Imana ndananiwe pe ya eyeliner se yagiye ndabura gushyiraho kano ko ndaza kuza kugashyiraho nyuma ngiye kubanza blending na none bwa nyuma. Hari ukuntu agatiro uba ubona kagaragara neza cyane iyo hano hari akantu kameze nka kerurutse, sibyo? Ni kano ka eyeshadow nshyiraho. Noneho agatiro kakamera nk'akagaragaye, sinzi nimba uri kubona difference. Reba hano nagashyizeho, aha ngaha ntako nashyizeho. Si uri kubibona ku mbita biba byiza. Nimene kano kerurutse nyine ndi gushyiraho.
hahantu hose nagiye nsiga concealer kuko nshaka ko haba highlighted niho ngiye gushyira agapudre k'umweru. Hanyuma nshyire hano hasi y'ijisho murabyuka ko ariho nari nashyize ya concealer yanjye, sibyo? Gutya nzamura hanyuma nanashyire hano gutya manure ku zuru hahantu hose kabisa nari nashyize concealer cyangwa ahantu nari nahayirayitinze hose nashyize pudre y'umweru. Nyuma ahandi ndashyiraho fondote isanzwe dukoresha kano ka eponje gasanzwe. Hanyuma ikintu ngiye gukora noneho ni umunwa. Ngiye gukoresha inotiro y'umukara hanyuma nkoreshe nubwo iyi ngiyi ari deep liner ariko lipstick zanjye zose zarumye ndakoresha iyi ngiyi nka lipstick. So ngiye gukoresha inotiro y'umukara hamwe n'iyi ngiyi. Lipstick. La pero yanjye yo ibiri muri bag iheruka gutwara. Okay. So niyo mpamvu rero ariho ngiye kuyishaka. La pero zose ndazisiga uretse za zindi zitwa ngukira zo mu kantu k'umweru zigeze kugerwaho zirazo zinshimirwa. Sinzi ukuntu wawe bikugendekeye ariko izarizo zose zindi ndazisiga. Ushaka iminwa iri nude cyangwa se itagaragara cyane washyiramo kamene kano kabara akangaka akangaka nako nyine kaba kagaragara ni kwa kundi ubona aka makeup kari nude akenshi iyo ukoresheje ibintu bipika cyangwa se bigaragara cyane ku munwa makeup yawe ibigaragara cyane kurushaho. So rero uramutse ushaka ibintu bitagaragara cyane ukoresha mene zino lipstick n'agatiro nyine ugashyiraho n'akarabero. So rero njyewe nigutya nashakaga ko bisa. Hanyuma akantu ka nyuma ngiye gushyiraho kuri makeup yanjye ni kano ka eyeliner. Ako mbere yuko ngashyiraho reka mbanze nshyireho setting spray kugira ngo nimara gushyira hino eyeliner nyine itaza kuza guhita iba nk'amazi. So setting spray rero ni gutya imeze hanyuma waba ufite urategereza nyine ikabanza ikamera nk'iyumutse hanyuma waba ufite akavandarateri ukagira nyine kugira ngo ibashe kumuka vuba vuba. Babibona rero yuko imaze kumuka hanyuma reka nshyireho kano ka eyeliner. Ino eyeliner rero mu by'ukuri nkomeza uko iminsi igenda ihita niko ngenda niga uburyo bwiza bwo kuyisiga. So ubu ngubu aha ngaha niho ngeze aha nyine mubone. Ubundi akenshi ino eyeliner nkunda kuyikorera muri miruwari nini yo muri dushe kuko nibwo mbasha gufata amajisho neza nyine akabasha kubumba kuko ntabwo ngenzi kwica utujisho cyane gusa gutya ndatekereza nta kintu bitwaye bikubona ukuntu eyeliner icenjinga ibintu byinshi. So lashes zo ntabwo ndi bwirirwe nzisokoza kuko n'ubundi ntaziriho.
hanyuma iyo maze gukora makeup zanjye zose nitajya gukora ibintu cyo kuko mwabonye ko intoki zanjye ziba zakoze akazi kenshi kandi katoroshye rero ntagomba nkeneye gukora ku bintu byose mba ndibuze gukoraho ngo mbone foundation n'iki ibintu byose rero mitangara intoki nkisiga amavuta ubundi our final look is this one. Ukunguko niko makeup yacu iri gusa y'uyu munsi wabonye ko ntago ari ibintu bigoye mu by'ukuri kuba wakora makeup nimba utazi no gukora makeup ariko ukabishaka A1 ushobora gufata udukoresho dukeya ukavuga uti reka ntangire practicing ugatangira wisiga cyangwa se usiga abantu bo mu rugo niyo nta hantu waba ugiye kujya ni ukubona experience yo kuba wakwisiga makeup ubyukuri ni ibintu bigenda biza cyangwa se bigenda byiyamiriyo nanjye hari utuntu twinshi dufite kwiga mu gusiga makeup so rero urumva ko tuba tugenda twungurana utuntu n'utundi wakoze rero gukurikira ino video kuva itangiye kugeza ku musozo ndizera neza ko nimba ushaka gukora utuntu twa makeup cyangwa se gukora skin care routine hari ikintu runaka yagufashije kandi nimba ubona hari undi muntu ishobora kuba yafasha uze kuza kuyimwoherereza ngende bambayisa Aimee Raissa Imana ikurinde bye bye ciao peace.